UHDSS iracyakwibutsa ko igufitiye offers ijyanye n'akazi by'umwihariko ku bantu bize ubuvuzi bw'amatungo ariko barangije guhera muri 2019 kuzamura hano wishyura ari uko wabonye akazi. Bafite offers z'akazi gatandukanye mu bihugu birimo Poland, Hungary, Lithuania, Czech Republic, Macedonia, Slovakia, Albania, Croatia, Serbia na Montenegro. Bafite akazi muri Canada ku bantu bavuga igifaransa. Iyo ufite bachelor's degree kuzamura ushobora kujyana na famiye yawe. Iyo ari high school gusa ushobora kugenda wenyine. Ku bantu bize ibijyanye na hoteli cyangwa se ubukerarugendo. Bafite internship mu France aho baguhemba amayero 350 banagutunga. Bafite kandi offer zo kwiga muri Turukiya kuri full scholarship. Hakaba naho wishyura amadolari 150 kugeza ku 1000 kandi ubwo ni ku mwaka bigaterwa nibyo wiga kandi ukiguna kora. Muri Turukiya aho bagufitiye na offer zo kwivuza. Bafite offer zo kwiga muri Canada nta mafaranga y'ishuri wishyuye mbere cyangwa se nta na language proficiency utanze. Hari offer zo kwiga muri Germany kuri full scholarship. Ku bantu by'umwihariko bafite German language certificate iyo utayifite bagufasha kuyibona. Hari offer zo kwiga muri Canada ku nguzanyo nta bank statement watswe. Hakaza offer zo kwiga muri Canada ku bana bafite kuva ku myaka 3 kugeza kuri 18 bakajyana bigibuze n'umubyeyi umwe muri Canada kandi abana bane bakabagendera kuri bank statement imwe. Hari offer zo kwiga muri Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Australia na Schengen countries ku mafaranga make. Ushaka kwiga online udataka akazi kawe ukiga masters cyangwa PhD ukazajya gukora graduation babigufashamo. Uba bidafite bachelor ushaka gukomeza masters ariko ufite experience y'imyaka 5 muri management position bagufasha guhita ukomeza muri executive MBA. Ku bantu bahuye n'inzitizi zo kugira amanota make yabashaka kwiga muri Canada bafasha kujya muri pre-university batakwatse provincial attestation letter. Nushaka kubona diploma ya high school ya Canada yaba online cyangwa se offline bagufasha rwose kuyibona. Kubijyanye no gusura cyangwa se gutembera babafite invitation muri Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Australia, Schengen countries, South Korea n'ahandi bakwifuza gusura bakubonera invitation. Kubijyanye no kujya gutura ku bantu bashaka kujya gutura muri Canada babafasha muri application zose ku bantu byibuze bafite certificate izindi bikaba ari akarusho yaba icyongereza n'igifaransa iyo utazifite bagufasha kuzibona. Nibo company yonyine mu Rwanda hawe icyangombwa cya International Standard Organization mu gutanga izo serivisi bemewe na ISAF ndetse na British Council. Ushaka rero kubageraho wabagana bakorera kwa Rubangura muri etage ya kabiri umuryango no 2023. Ku bindi bisobanuro ushobora no kubagana I Musanze bakorera hariya uri kuva kuri Garujya Goyiko ni imbere yo kurumuri. Muri Ethiopia bahafite office, I Burundi bahafite office. Wanasura website yabo ni www.uhdss.com. Ku bindi bisobanuro wabandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukabahamagara kuri izi nimero ni 0788 94 16 31. Iyo nimero rwose muyandike ni nimero y'amahirwe 0788 94 16 31 cyangwa se 0786 82 89 89. Nayo nayisubiramo 0786 82 89 89. Bitwa UHDSS. Isi ni ishuri, mwarimu akaba ubuzima. Aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu w'ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo, mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma. Kuba utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu w'ubuzima, cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ni isuzuma ry'uko yuko ibyakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge. Niyo mpamvu hari abantu babaga bambere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isi aho umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye. Akaba abandi babaga banyuma mwe ukanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babaga bambere. Tekereza ko yize amasomo menshi umwarimu w'ubuzima yatabarutse bamugiranye n'inzu y'ibitabihiye. Nijya kubwira ngo umusaza cyangwa se umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye. Amwe muri ayo masomo rero nyabazanira buri munsi muri aka kanya twahari isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo. Igihe kimwe mu cyaro hari hatuye abagabo batandatu ariko bari bafite ubumuga bwo kutabona. Munsi umwe abaturage bababwiye ko muri icyo cyaro haje inzovu nyamirindi. Abo bagabo ntibari bazi ukuntu inzovu isa kubera ko batabonaga.
bagize amatsiko baribwira bati nubwo tutamenye uko inzovu isa kubera ko tutabasha kubona reka tujye kuyikoraho tubashe kuyimenya byibuze bose uko ari batandatu bajya aho inzovu iri buri wese ayikora buri wese yatangiye kubwira mugenzi we uko ari kumva inzovu imeze wa mbere wari ufashe ku kuguru ati yewe inzovu burya ni ipoto ndumva neza imeze nk'ipoto mbega ikintu gifite inkingi wakabiri wari ufashe ku murizo aramuvuguruza ati reka reka wibeshye inzovu ahubwo imeze nk'umugozi ndumva imeze nk'umugozi w'amashanyarazi ahubwo aho kugira ngo ibipoto wa gatatu wari ufashe ku mutonzi w'inzovu ati reka reka mwibeshya mwembi inzovu imeze nk'ishami ry'igiti wa kane wari ufashe ku gutwi ati oya mwese mwibeshye pe inzovu imeze nk'ikiganza kinini cyane hanyuma wa gatanu wari ufashe ku nda aravuga ati ya baba ntabwo rwose muzi gusobanukirwa inzovu imeze nk'igikuta cyangwa umukingo munini hanyuma wa gatandatu wari ufashe ku ihembe ry'inzovu ati yewe mwese sinzi niba ari inzovu mwafasheho mushobora kuba mwibeshye kubera ko njyewe ndumva imeze nk'itiyo y'amazi ariko itiyo ikomeye cyane bose bakomeje kujya impaka buri wese ashaka kwemeza mugenzi we ko ari uri mukuri bakiraho rero muri izo mpaka habuze gica hanyuze umusaza yumva abagabo barimo barasakuza aravuga ati muratongana mupfiki bati twananiye guhuriza ku kuri kubijyanye no kw'inzovu imeze umusaza ati rero mwikomeza kujya impaka kubera ko buri wese muri mwe ari mukuri ahubwo biri guterwa n'igice cy'inzovu buri wese yafasheho inzovu igizwe n'ibyo byose buri wese ari kuvuga biteranyirije hamwe aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima no muri ubu buzima iyi nzovu ishobora gusobanura ibintu byinshi bitandukanye ishobora gusobanura isi ishobora gusobanura ubuzima ishobora gusobanura icyo wizereramo ishobora gusobanura idini yawe ishobora gusobanura ubwenge bwawe ishobora gusobanura ubumenyi bwawe n'ibindi byose bitandukanye icyo wita iki undi ashobora kucyita ikindi uko ufata ubuzima birashoboka ko undi abufata ukundi icyo wita ukuri undi akaza akacyita ukundi ushobora kuvuga ko ubuzima ubuzi ariko undi muntu akaza akakuvuguruza byatewe n'uruhande ufasheho niyo mpamvu ubuzima ni gatozi nta buzima busa nta muntu ushobora kubwira ko yakamiritse ubuzima nta muntu ushobora kuza ngo akwemeze igisobanuro cy'ubuzima cya nyacyo kubera ko ubwo yabayemo bushobora gutandukana n'ubwo mugenzi we yabayemo ashobora kuba yarafashe ku ihembe undi yarafashe ku murizo w'ubuzima ushobora kuvuga ko idini yawe ariyo y'ukuri undi akaza akavugiye ushobora kuvuga ko ubuzima ari ukuzimu undi akaza akabwita ijuru ushobora kuvuga ko isi ishyi ibishye undi akaza akavuga ko nta kintu kiryoshye nk'ayo ushobora kuvuga ko ubumenyi bwawe ari ukuri undi akaza akabivuguruza buri kimwe cyose mwajyaho impaka muri iyi si mwese muba muri mukuri ahubwo biterwa n'uruhande buri wese afasheho umwe afashe ku ihembe undi afashe ku kuguru undi afashe ku mutonzi undi afashe ku murizo cyangwa bigaterwa n'uruhande buri wese abireberamo ni byiza kubaha igitekerezo cya buri umwe kubera ko buri wese aba ari mukuri hagendewe ku ruhande areberamo ibintu ufashe ku murizo w'inzovu ntakwiriye kugisha impaka ufashe ku mutonzi wayo amwumvisha ko aho yafashe atari yo nzovu ahubwo aho buri wese afashe niho huzuza igisobanuro nyacyo cy'ukuri kuba idini yawe itandukanye n'iyanjye ntibivuze ko twese tutari mukuri kuburiya ahakana wowe ukaba wemera ntibivuze ko mwese mutari mukuri ahubwo ibisobanuro mwese mutanga iyo bihurijwe hamwe nibyo bireme igisobanuro cy'ukuri kuba nemera ibi wowe ukaba wemera biriya ntibivuze ko twese tutari mukuri ahubwo ibitekerezo byacu iyo tubihurije hamwe buri wese akubaha ibya mugenzi we akabyigiraho nibyo bitanga igisubizo cy'ukuri kujya impaka guhangana gushaka kwemezanya nibyo bituma ukuri nyako kutamenyekana nicyo gituma abantu bamara imyaka myinshi mu buyobe bajya impaka za ngo turwane ni nayo mpamvu birangira isi yubakiye ku kinyoma cyinshi kurusha uko yubakira ku kuri kubera ko buri wese arushaka kwemeza mugenzi we ko ibyo azi cyangwa yemera ari byo by'ukuri nyako
abandi basigaye bameze nk'abayobye. Iyo bimeze gutyo rero birangira nta kintu na kimwe tugezeho. Kandi burya nta kuri kubiri kubaho wa mugani, nta kuri kwinshi kubaho, ukuri teka ryose guhora ari kumwe. Ahubwo ibyo abantu bahurizaho bishobora kugereranywa n'ukuri ku kigereranyo runaka. Ibinyoma bishobora kuba ibihumbi, ibihimbano bishobora kuba ibihumbi n'ibihumbi, kubera ko ibyo wibwira mu bitekerezo byawe ntabwo ariko kuri kuzuye. Nawe ushobora kufasha ihembe abandi bafasha ukuguru. Ukuri rero ntushobora kuguhimba ngo bishoboke, ariko ikinyoma wagihimba ukavuga ko inzovu ari poto, kandi nyamara hari abandi bantu bayibona ukundi kuntu. Niba uvuze ko inzovu ari poto ukabasha kubyemeza abantu bakabyizera gutyo, birashoboka yuko abantu bazamukinyoma ubuziraherezo, birengagije yuko inzovu igizwe n'ibice bitandukanye bishobora guhurizwa hamwe bikaba ari byahubwo bijyara ukuri. Ukuri rero kurahishurwa, ntabwo guhimbwa. Twigeze kubibona ko ukuri guhora ari kumwe kandi guhora hiteka ryose, ntabwo guhimbwa rero, ahubwo ukuri kurahishurwa. Iyo abana niwe guhishura ukuri, cyangwa se abantu bananiwe guhishurirwa ukuri, igikurikiraho baraguhimba. Kubera ko ukuri guhora ari kumwe, nta kuri kubiri guha kubaho. Iyo abantu bananiwe guhishurirwa uko kuri kumwe, baraguhimba, buri wese agafata ukuri gutandukanye no kwa mugenzi we, kandi buri wese akaba byita ukuri. Kandi nyamara hari igihe ashobora kubaho kwibeshya gukomeye cyane. Ushaka kumva neza uburyo ukuri kudashobora kuba kubiri, nigeze kubaha urugero ku bijyanye n'amazi. Amazi abira ageze kuri degre Celsius 100, uko ni ukuri ntakuka. Abantu baramutse batarahishuriye uko kuri, buri wese yaba avuga ibye. Kubera ko kuri kwahishuwe, amazi abira nyine kuri izo degre Celsius, uko niko kuri rero ni kumwe ku isi yose, ntawakuvuguruza. Yaba none, yaba mu bihe bizaza, yaba no mu bihe byahahise, nta muntu wavuguruza uko kuri. Ukuri ni kumwe, ni gushobora kuba kubiri, ni gushobora kuvuguruzanya. Rero kuri nyako rero guhora ari kumwe, kandi nta yindi myirondoro kugira. Uko kwahoze ni nako kuguma, ni nako kuzahora. Nugatume rero igice wafashe ku nzovu ushobora kugitsimbararaho ngo ushake kwemeza abandi bafashe ku kindi gice, nkaho ukuri kwawe ariko kwa nyako. Ugasanga abantu barapfa ubusa, barapfa kumwe yafashe ku mutonzi, undi agafata ku kuguru, bagahora bahanganye batakaza igihe, bari gupfa kumwe afashe ku kirenge, undi afashe ku mutonzi. Buri wese aravuga iby'umutonzi, undi akavuga iby'ukuguru, guhuza bikanga. Kandi mu by'ukuri buri gice cyose buri wese afasheho ni igice kigize inzovu.